N'inkoni ntabwo nkoma amahanga, ahubwo ndi umusoda n'umugogwe, nka umushumba n'umushoferi. Mfite ingweba, mfite catégorie na rutabangama nyina wa nono. Yeee, burya ibutsobe hari amaronko, butsobe hari amaronko. Ndamukunda Sebuhogo utadeyuka, ruti rurerure mu batsobe. Yeee, burya nari nicaye bugorobye, icyo gihe nakunda agakumva amakuru, nuko nkumva yo kuri BBC ndetse na radiyo Muhabura, nuko numva ihabura abantu ngo abari hanze batahuke. Mbyumva neza nkaniza urukano, nuko inka zirimuka zirakunga, zica kwa Mugongo na Rukabukira na Rutumbu na Burindonyi, Mwururu zayambutse rija by'ingezi, zica nkahayo kwa Kagorora. Igihe nigereye ebihambwe, nuko ruteteseze isoko ry'amacupa, rutumbye abazamu, rutetera kina, nuko imbonera irengerera abazayirwa, ica mu gahanda kayimatanda iwabo wa mwanzi nabambanyure, nuko mbasezeraho mbapepera, ntiburya bye bye, nsubiye i Rwanda ni kandi ntashye mu rwa Gasabo, ntibaryo wampamagaye mpigira naza atangira ibisigaye inyuma. Igihe nigereye ku mushaki, nterera amaso nora mu kibaya, ariko abenshi barahirira kuko natojwe kuvuga Imana, nuko akenda nari mfite ngapfukamaho, ndagize Imana urugendo rwacu, maze nkazimuka nta gihunga, kuko zari zizeye iryo sengesho. Sake zahanyuze rijigije umurindo uryana muri icyo kibaya, bucya twigereye kuri Goma. Igihe nigereye ku mupaka, amasanga inkotanyi z'amarere zarimo Gasasira na Gashabuka, bakaba abana bo mu Ndinda. Nari maze imyaka 3 ntababona, nabaherukaga mbaherekeje umunsi binjira igisirikare, tariki ya mbere 91, nuko mbasanganira mbasekera. Igihe nashakaga kubaramutsa, ariko numva ikiniga kije kandi kivanze n'ibyishimo, nuko mbyina insinzi na ruhatambuga banga ko zitindagira.